Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Maze iminsi ndwaye gripe, uraza kunyihanganira uko ndi kuvuga, ariko nizere ko bitaza kutubuza kuganira. Uyu munsi ngiye kukuzaniye ingingo ivuga ngo kugitanga neza ni gute, uwugihaye nawe ukakimuha neza arabyumva. Ushobora guhita umbaza uti ni igiki? Icyo nzi cyo ni uko urabyumva. Icyo nshaka kuvuga uracyumva. Nk'uko kuri iki cyano tumenyereye ko tugomba kuvuga ibintu dushyize mu magambo nyine y'ikinyabupfura kandi adashobora guhangayikisha uwundi uwo ari we wese mu gihe arimo areba video zo kuri iyi cyano. Niyo mpamvu rimwe na rimwe njya nkoresha amagambo nk'ayo ngayo. Bitabashije ko bibaye ngombwa kunsobanuza birenzeho, ukansanga inbox kuri enkirenganya akadomo yahoo.fr. Icyo gihe rwose nagusobanurira birenzeho. Ushobora rero kuba uri umugore ugaragara neza pe. Ibyo ngibyo ntitukazajye twanga kubivuga, rwose niko bimeze. Nubwo bote ari ibintu abantu batemeranyaho, nubwo umuntu mwiza ushobora kumubona ukabona ari mwiza kuri wowe, ariko ndakavuga ati ntabwo ari mwiza, ariko muri rusange hari n'abantu tuvuga yuko ari beza muri rusange, ari beza muri rusange utagiye mu byo gusesengura byinshi. Rero abo bagore navuga ngo ni beza bagaragara neza, abandi bagabo ugasanga bakubona ndetse bakumva bifuza yuko babona nk'ijoro rimwe gusa muri kumwe, cyangwa se muraranye, hanyuma nkakubaza nti ariko se koko ukugaragara neza uko umugabo akubona akumva yifuje ko nibura mwararana inshuro imwe gusa, ese niko n'uwagushatse abibona, niko wagushatse ubimukorera, cyangwa se we uramurushya, cyangwa se we umutesha umutwe, cyangwa se we umukorera ibimeze nko kumuhima, cyangwa se nta nibyo uzi, ntabwo uzi icyo ugomba gukora, ntabwo uzi uko wabigenza. Yarumiwe mu yandi magambo, ariko ntabwo ndi kuvuga kuri aba bagore bagaragara neza gusa. Ikindi ni uko waba umeze kose, iyo umugabo yagushatse agushaka kubera ko yagushimye, abafite impamvu imwe cyangwa iyindi yatumye agushima, abafite ukunda gukunda cyane, imwe na rimwe abana kureba akabona uri mwiza cyane kurusha abandi bose, ibyo ngibyo ntabwo ari byo kudiskita. Rero nkavuga nti umugabo wagushatse koko umugerera aho yifuza, umugerera ku ngingo. Iki ngiki impamvu nkigarukaho nkongera nkagitsindagira nkongera nkagitsindagira, ni uko tubizi neza ko iyo iki gikorwa cy'abashakanye kigenda neza cyane, kiri mu bituma urugo rukomeza kuba rwiza cyane, kiri mu bituma urugo, abantu mu rugo bashobora kubabarirana utuntu twose bahura natwo, kandi nanone kiri mu bikorwa bituma urugo ruhora rwishimye, abantu bagahora banezerewe ukabibona. Noneho ariko ikirenze ibyo ngibyo, iyo kuri iyi ngingo bigenda neza cyane, umugabo we aba yishimye pe, aba yishimye, agera mu bandi ukabona koko arifata nk'umugabo nyamugabo, ntafite isoni zo gukomanta ku kintu icyo ari cyo cyose, kandi koko arizihiwe nk'umuntu ufite urugo kandi urugo rumeze neza. Uhita ubibona rero. Niba rero wowe ukishidikanyaho, niba wibaza koko niba umugabo wawe umugerera aho ugomba kugera, niba se wibaza niba abandi bagore nabo ibyo bakora ni nk'ibyo ukora, niba wibaza niba hari ikindi wakongeraho, niba hari indyoshya ndyo isigaye, hano hari ibintu bitandatu by'ingenzi ukora, uwagushatse akagenda yemye koko, uwagushatse akumva aranezerewe, uwagushatse akumva aranyuzwe inshuro nyinshi cyane kurenzaho, kuko azi neza ko cya gikorwa kigenda neza, ndetse ntatinye no kumva ko ibyiwe ari byo bigenda neza cyane kurusha iby'ahandi, ugasanga hari hose ni umugabo nyine ariyemera, nyine yumva ko ari okay. Ibyo bintu bitandatu rero twihuse ni ibihe? Icya mbere ni ukwitegura mu mutwe no kwemera igikorwa. Iki ni kindi kigarukaho, kubera yuko abagore dukunda kugira iyo tendance yo kumva yuko niba ubushake budakunda kuza vuba, ukumva yuko cyari igikorwa kitakagombye kuba kenshi, ukumva yuko ari igikorwa kitakagombye kuba buri gihe. Na bya bindi tujya tuvuga ngo mardi, mercredi, samedi, ni ukuvuga ngo bisigaye biba kwa kabiri, kwa gatatu no kwa gatandatu, cyangwa se ngo byimukiye muri mars, may, septembre, ngo byimukiye mu kwa gatatu, mu kwa gatanu no mu kwa cyenda. Akenshi usanga abagore aribo babizanye. Akenshi usanga abagore aribo babizanye mu rugo. Iyo umugabo adafite ikindi kibazo cy'uburwayi cyatumye atagishobora gukora igikorwa, usanga umugore ariwe bituruka koko mu rugo, akabariro gasigaye kaba inshuro nkeya. Reka nkubwire rero ngo ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza, kandi aho bituruka ni uko butiteguye mu mutwe, aho bituruka ni uko buri kwanga igikorwa. Kwitegura mu mutwe rero no kwemera igikorwa ni ikintu cy'ingenzi cyane, ukirinda excuses za hato na hato, ukirinda excuses cyangwa se kuvuga ngo urananiwe, kuvuga ngo urumva nta bushake ufite, zimara iminsi myinshi. Byaba byiza rero kuvuga ngo urananiwe, kuvuga ngo nta bushake ufite, nibura bitarenze umunsi umwe, ibiri, byakabya bikaba byamara iminsi itatu. Mwembi mwaba mwabihuje mukaba mushobora kuba mwamara icyumweru,
ariko kugira excuses zihoraho ukarwara ukaremba ukwezi kugashira ni ibintu bitari byiza kuko uba wica umubano wawe hagati yawe n'uwo mwashakanye ukaba wica umubano w'urugo rwanyu ukaba wica bikomeye umunezero w'urugo rwanyu kwitegura mu mutwe rero ukemera igikorwa nicyo kintu cy'ingenzi cyane ntugikore wihata ntugikore utabishaka ntugikore wumva umugabo ameze nkaho agufata ku ngufu cyangwa se abigusunikira hanyuma icyakabiri ni ugutekereza ku bintu umukundira wamaze kwitegura igikorwa wakemeye wemera ko kibaho kenshi gashoboka tekereza ku bintu ukundira umugabo wawe kugira ngo ubashe kugira ubushake buhagije donc uyu mutekereza nk'umuntu musigaye mubana uziho amadefu nk'igihumbi ahubwo buri gihe tekereza ku bintu umukundira byiza tekereza kuri bya bintu bituma wongera kumutekereza ukazana ubushagarira tekereza kuri bya bintu bituma cya gikorwa n'ukinjiramo n'ubushake buza ntukinjiremo umeze nk'igiti cyangwa ntukinjiremo urimo kurangiza umuhango hanyuma icya gatatu ni ukurekura amarangamutima yawe. Kurekura amarangamutima yawe birasobanura ngo noneho cya gikorwa kigezemo cyatangiye. Niba kikuryoheye, kireke kikuryohere bigaragare. Amarangamutima ashaka kuza, uyareke aze agaragare. Birashoboka ko ushobora gufata amarangamutima yawe bitewe n'aho mutuye uko hameze, abana babumva, abakozi bo mu rugo babumva, ibyo ndabyumva pe. Ni nayo mpamvu nifuza ko muramutse muba ahantu hatuma utarekura amarangamutima yawe mwakagombye kujya mukora ibishoboka byose nibura nka rimwe mu byumweru bibiri nka rimwe mu kwezi byabaye gake cyane gashoboka mukabikora ahantu ushobora kurekura amarangamutima yawe niba ari babana muri bureke bakajya gusura abanyirakuru cyangwa n'abandi bantu niba abakozi bo mu rugo bahakunje bakaba bagiye ntabwo mbizi nimbe muzi cyo mugomba gukora ariko nibura nka rimwe mu kwezi mugakora neza ibintu ahantu ushobora kurekura amarangamutima yawe biba byiza cyane kuko bituma umugabo yishimira ko hari ahantu akugerera ikindi nawe bituma ugeza ibyishimo byawe aho ushaka hatabayeho kwifatafata noneho ukaba watungurwa no kugeza ibyishimo ahantu utabisanzwe bigeze noneho icyakane no gufasha mu kazi wamaze kwemera igikorwa wamaze kwitegura ubushake burahari igikorwa cyatangiye kirimo kirakorwa uri ready kurekura amarangamutima yawe ariko noneho ufasha no mu kazi wikumva yuko igikorwa ari cy'umugabo gusa kari ugomba kugukorakora kari ugomba gukora ibintu byose ahubwo nawe utekereza ese ni hehe akorwa akishima ni hehe ni kimukorera kumva aranezerewe ese yumva igenje gutya bigenda gute niba utanabizi utarubizi kubera ko wajyaga wicara ukareka agakora igikorwa noneho tangira ugerageze niba utazi n'icyo kumukorera ukimubaze ubundi ukimukorere haveho ya ibya bindi bakunda kuvuga ngo abanyarwanda kazi ngo muburire ngo ntibanyeganyega bagatangira kutugereranya n'abaturanyi bacu bo muri kiriya gihugu cya hariya hirya iburengerazuba bagatangira kuvuga ngo bo ngo baranyonga ngo ibiki n'ibiki natwe twanyonga tukabishobora nawe wakora n'ibindi birenze ibyo byo kunyonga nawe wabikora neza kandi akishima akanyurwa hanyuma icya gatanu ni ukumukorera ibimunyura ikumukorera ibimunyura rero byazanye nabyo bindi byo kumufasha mu kazi ariko kumufasha mu kazi of course ntabwo uri bumufashe ibyo ubonye cyangwa se ibyo adashaka kuko hari aho ushobora kumukora n'ubushake bugahita bugenda hari ibyo ushobora gukora akabyinubira niyo mpamvu umukorera ibimunyura kugira ngo umenye ibimunyura nuko mba mumaranye igihe waramaze kubibona warabimenye kubera kugenda umwitegereza cyangwa se kubera ko yabikubwiye ngo nkorere iki cyangwa se kubera yuko mwabiganiriye ukamubaza hanyuma noneho icyanyuma ni ugushimira ibyakozwe kandi ku rugero byakozweho mu gihe cyaba ari igihe igikorwa kirimo hagati yaba igikorwa cyarangiye ugomba kwibuka gushimira ibyakozwe kandi ku rugero byakozweho ni ikintu cyiza cyane gushimira ibyakozwe kandi ku rugero byakozweho kubera yuko iyo umushimiye mu buryo buraho ngaho ahita amenya nyine ko nawe yabikoze mu buryo buraho ngaho akamenya ko uyu munsi yase naho yagusondetse ariko kandi iyo umushimiye cyane amenya ko noneho uyu munsi yakoze ibintu byimazeyo rimwe na rimwe akazongera akanatekereza ngo harya twabigenje gute kugira ngo twongere tubigenze kwa kundi niba ari uko mwari mwohereje abana ahantu bakaba batari bahari cyangwa se niba ariko mwebwe mwari mwasohokeye ahantu ibyo ngibyo nabyo akaba yabitekerezaho akavuga ati ni ikintu tuzajya dukora kenshi gashoboka igihe cyose bidushobokera niyo mpamvu gushimira mu buryo ibintu byakozwemo niba ari cyane ugashimira cyane niba ari mu rugero ugashimira mu rugero birafasha nawe bituma amenya icyo gukora n'icyo guhindura hanyuma bigakomeza bikagenda neza ngibyo rero nashaka kugarukaho
Uyu munsi nashakaga kukwibutsa yuko mu muco nyarwanda turabizi yuko abagabo aribo bagomba gukora akazi, dufite n'amahirwe akomeye cyane ko bagomba kugakora kandi kakaturyohera. Donc bafite inshingano zo kugira ibyishimo byacu ahantu babigeza, ariko ntabwo tugeze uretse kuba twarabwiwe yuko ugomba nko guca imyeyo kugira ngo umugabo ngo azishime ngo azanyurwe ibintu nk'ibyo, ariko ntabwo tugeze tubwirwa ko hari icyo ukora, ko hari ikintu ukora kumufasha kutaryama gusa kudategereza igikorwa. Rero iterambere ririhuta, nta mpamvu yuko dukora ibyo ngibyo bya kera. Ushobora gutangira kugenda utekereza icyo gukora kugira ngo umushimishe, kuko n'ubundi kera bagushingiraga utazi, ariko ubu ngubu mushingiranwa muziranye, hari byinshi byahindutse, ntabwo nakubirwa mbikomozaho. Niba rero ubikora neza mu rugo, niba umugabo wawe agera mu bandi akavuga ati nta kimwaro mfite nta pfunwe, kuko ndabizi yuko ibintu ingingo nyigeraho, reka nkubwire ngo felicitation, akomerezaho. Ariko nawe niba ushaka gutangira kugira icyo wiga ntarirarenga, izi ntambwe esheshatu zagufasha cyane cyane, ubundi ukareba uburyo ubuzima bw'umugabo wawe buhinduka, umunezero we ugatangira kugaragara mu maso, kandi noneho n'ibyo mwapfaga bikagenda bigabanyuka, urugo rwanyu rukongera rukagarukamo ibyishimo. Ndagushimiye cyane cyane, nkubwira nti nyabuna, kandi subscribe, kandi subscribe, ukande like, usharinge n'inshuti n'abavandimwe wifuza ko babona iyi video, kandi ndagushimiye cyane.